n'umuturage twavuga Imana Jean Bosco utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kacyiru utabaza nyuma yahanutse ku nyubako ya Kigali hari n'ubwo bari barimo barayubaka bikaza kurangira bimuvire ubumuga nk'uko abisobanura. Ikibazo mfite nakoze impanuka muri ndi gukorera kampani yitwa Suma muri Kigali Arena, nyikora mu kwezi kwa kane ku itariki 27 saya saa 9:19. Impanuka nakoze ni ukuvuga ngo twari turi gupakurura ibyuma mu modoka yari bivanye hanze n'inzugi zubatse kuri Kigali Arena. Ibyuma birangwira biba ngombwa yuko njya mu bitaro, namazemo muri koma namazemo icyumweru. Ikibazo mfite ubu muri aka kanya kampani yaransezereye inyuruka nta kintu na kimwe bampaye kandi ntabwo ndakira. Icyatumye bansezera babonye ko majije gukomereka mu kazi kabo baranyirukana bambwira ko nta kintu nkishoboye gukora. Yego twari tuyafitanye. Ikibazo kugira ngo bambwira gutyo byaturutse ku muyobozi inspector mu karere ka Gasabo umugabo nahasanze munini yarambwiye, ntago nibuka izina ryo ariko yarambwiye ati ngiriya n'indi leta aho ntago nahandi wajya kuyireka. Akomeza agaragaza ko nta rwego na rumwe rutazi iby'iki kibazo cye, gusa akaba yarakomeje kugenda atereranwa n'inzego, akaba ari ahera asaba ko yakagombye kuba yarenganurwa mu maguru mashya ngo dore ko n'ubuzima bwe kuri ubu bugeramiwe. Ikibazo cyanjye nyakubaha minisitiri w'umurimo nakimugejejeho, PS umwungirije nawe arakizi, na inspector mu karere ka Gasabo nawe arakizi. Ni ukuvuga ngo ikibazo cyanjye impamvu kidakemuka baragicecetse nta muntu n'umwe ucyitayeho kandi nta muyobozi n'umwe ntagezeho kandi ndababaye. Ikintu nkeka yuko nuko bashobora kuba barirengagije ikibazo cyanjye kandi narakomeretse bikabije aba mfite ubumuga budakira. Icyo nsaba nkaba nsaba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi kugira ngo ndebere ikibazo cyanjye bamfashe n'umuvunyi mukuru. Ubuzima mbayeho ubuzima bubi bugoye, nkaba mfite imiti mfata muganga yanyandikiye nkaba nta bushobozi mfite bwo kuyigura. Si uyu muturage wenyine wakuriye ubumuga kuri inzu ya Kigali Arena, dore ko hari n'abandi basaga batanu ubwo twateguraga inkuru twamenye bagiye bahacikira amaguru, gusa aba bose bikaba byararangiye batereranywe n'inzego z'ubuyobozi. Ubwo twateguraga inkuru twaba twagerageje kuvugisha iyi sosiyete yubatse inzu ya Kigali Arena ntibyadushobokera, ndetse tugerageza no kuvugisha ubuyobozi bw'aka karere ka Gasabo. Tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo Umwari Pauline ku butumwa bugufi, adusubiza ko iki kibazo atarakizi. Muri uru rubanza baregwa bose barimo Uwicyeza Konsore, Uwizeyimana Alphonsine, Nubuhoro Janvier, Uwitonze Joakimu, Mbagizene Edouard, Mubiru Godefrey, Mwiza Erneste, Ndahumba Emile, Mutware Bienveni, Irage na Nacre, Placide Uwimana, Mubiru Godefrey, Neziryayo Erike, Kayitare Jerome, Habakurama Venuste, Iratanga Ntere, Ayinkuye Berthe, Safari Fideli, Nyirurugo Emma, Brena Mukatako Adrienne, ndetse na kampani ya Hisense Limited yari hagarariwe na Nzamwita Samson, bose bakurikiranyweho ibyaha bifitanye isano no kunyereza umutungo wa koperative ya Copcom, gukoresha nabi umutungo wa rubanda, inyandiko mpimbano, ubufatanya cyangwa mu byaha bitandukanye n'ibindi byatumye iyi koperative ihomba saga miliyoni 787,000 uko bagendaga bisobanura imbere y'inteko iburanisha. Wumvaga bahakana ibyaha baregwa nubwo kubitangira ibyireguro byabagoraga, nkaho uwitwa Uwitonze Joakim wari umunyamabanga yakomeje asobanura byinshi mu byo yakomeje gukora. Gusa uwari uhagarariye iburanisha yamusabye gutanga ibimenyetso bimushinjura ku cyaha cy'inyandiko mpimbano ubushinjacyaha buvuga ko zatanzwe na koperative. We avuga ko atari byo kuko nta kirango cya koperative kiri kuri board of commande, bityo ari za ba rwiyemezamirimo atari za koperative, ko umuyobozi wa Copcom we yashyiragaho visa gusa kugira ngo BRD izatanga amafaranga izabone ko ubuyobozi bwa Copcom iyo board of commande buyizi, bityo badakwiriye kuregwa iyo nyandiko mpimbano. Uyu kandi yanze guha umwanya umwunganira mu mategeko kuko yabisabwe kenshi ngo atange umwanya kuba mwunganira, akanga bityo ubushinjacyaha busaba ko yahagarikwa kuko yararimo kwinjira mu buzima bwite bw'abandi bareganwa nawe agamije gutinza iburanisha. We na Nubuhoro Janvier banahuje ubunganira mu mategeko Maitre Nshuti Salimu yavuze ko audite zakozwe zifite inenge, aho yavuze ko ibyaha bo yunganira byo kunyereza umutungo atari byo kuko byakozwe binyuze mu mucyo, raporo zakozwe zigaragaza ko iyi
koperative yahombejwe arenga miliyoni 887 yaturutse ku bukererwe akabamo miliyoni zikaba kabijana 60 zagizwemo uruhare na barwiyemeza mirimo mu gutinza imirimo bakoraga. Umwe mu banyamuryango b'iyi koperative yagarutse kuri bimwe iki gihombo cyaturutsemo. Nke inzira y'abamugaye harimo ariko hishyuwe byiri muri iriya system yo kuzimya inkongi y'umuriro ntibikora ariko byarishyuwe. Yewe no muri byo mu bikoresho hari amatiyo y'ibyuma ariko hashyizwemo amatiyo ya plastike kandi n'agaciro ntibinangana. Hari ubutaka bwagiye, hari ubwo buyobozi. Niyo mpamvu COPCOM iri mu nkiko. Ntago ubukererwe bw'inyubako n'amapenaliti barwiyemezamirimo bagombaga kwishyura ntago ibyo ngibyo ntago babyishyura. Ibi byose byagiye biguduteza ibibazo. Wari umuyobozi wa COPCOM nawe ari mu bakurikiranwa, ariko amakuru angeraho numva ko ngo yaturutse ari muri Amerika. Ariko ukibaza niba yari no mukuri, niba yari kwisobanura icyiza yari kuguma hano akaba akisobanura akagaragaza ukuri kwe mu nkiko, yaba umwere akaba umwere ariko adatorotse. Ubwo ni ikigaragara ko n'ubundi nawe hari ikibazo yateje. Yakomeje avuga ko mu kibazo cyaba ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative cyabatereranye bikomeye, kuko cyanasohoraga raporo zivuga ko ntanyerezwa ry'umutungo rihari. Habayeho imbogamizi, habayeho icyuho cy'inzego zimwe na zimwe ari RCA, ko nawe ubwayo yasohoye, abakozi bayo basohoye raporo igaragaza ko nta kibazo, nta n'igihombo twahuye nacyo. Nayo mu guhomba kwacu, mu bibazo byacu harimo uruhare rwayo, ariyo yakakurikiranye byacu ikadufasha. N'abayobozi bo mu nzego zindi nka RCA, akarere babirebera, cyangwa ugasanga nubwo inzego zabaga zitabatumye ariko ugasanga basa nkaho nabo babitiza umurindi cyangwa harimo akaboko kabo. Gusa nongere nshime nyakubahwa Perezida wa Repubulika igihe yadusuraga, nibura amakuru yamugezeho ariko aradufasha. Ikibazo cyacu agishinga uwari Minisitiri w'Imari François Kanimba, nawe nyuma yaho hadusuye aravuga ati ibi ntago ari ibintu byo kwihanganirwa, ati ahubwo mwihutisha uburyo mwasana iyi nyubako. Ati ikindi abantu bakoze bino bintu kuba bagezwa mu butabera ari nabyo n'abanyamuryango baje gutorera. Amakuru akavuga ko hari n'abamwe mu bayobozi muri iki kigo no mu karere ka Gasabo bahawe impano z'amamodoka na komite yabahombeje kugira ngo bakomeze guhishirwa. Bakavuga ko ubutabera aribwo babona bwabarenganura. Turacyagerageza kuvugana n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative, kuko n'ubundi aba banyamuryango bavuga ko muri komite nshya iriho kugeza ubu harimo abashyizwemo nka vice perezida uriho kugeza ubu, nyamara yarari muri njyanama yabahombeje. Bavuga ko babujijwe kunenga mu gihe cy'amatora kugira ngo akunda atorwe, bagasaba RCA kubakemura iki kibazo. Ni mu gihe ikibazo cy'ikibanza iyi komite yabahombeje yari yarahaye akarere ka Gasabo, kuri ubu bakigaruje kikaba kiri kubinjiriza amafaranga arenga miliyoni 25 buri kwezi. Ngiye nkonje yatangiye hagana saa 5 z'amanywa bishyira saa 5 n'igice, aho uyu mukozi yaratetse bisanzwe ngakaza gutungurwa nuko umwotsi wuzuye inzu yose. Ibyaje guteza inkongi, ibitari bike muri iyi nzu bigashya bigakongoka. Umukozi warutetse aganira na BTN TV yagarutse kucyavuga ko atari uburangare bwa biteye, ngahubwo yatungwe nuko mu cyumba yaratekeyemo cyari cyuzuyemo umwotsi nyuma gazi kaza guturika. Abaturanyi barimo kumutabara babashije kurokora bimwe mu byari biri muri iyi nzu. Nacanye gaze nyine nk'ibisanzwe, nkuko nari nsanzwe ndacana nterekaho ibyo nari ngiye guteka, ndasohoka hanze nsubiye mu nzu mbona hacumbye umwotsi, mbona hatse nyine nsubira mpita mpamagara abaturanyi bariya tubana mu gipangu, bahita baza batabara ibintu byari biri hafi. Tugeze hano hanze twese twumvira turitse nyine. Wasanze umwotsi ari mwinshi mu nzu ariko atari hashya? Hari hataracya, habanje gucumba umwotsi mwinshi. Umwotsi waruturukaga he? Waturukaga mu cyumba cya kirimo gaze nyine, wazamukaga muri gaze. Tubona nyine mu nzu hacumbye umwotsi, tugeze hano hanze nibwo yahise turika hahita haka cyane. Ni byinshi nyine twasohoye, ibyari biri hafi, imyenda yari iri mu cyumba yahiye,
ibikoresho bindi bya biri mu cyumba byahiye ibikoresho byo mu nzu byahiye cyetse nk'ibi bya biri muri salon nyine zino ntebe n'ibi byombo bya biri muri salon mu kabati nibyo twakuruye ibyo hirya byahiye nyine bamwe mu baturage batabaye barahiye barirenga bavuga ko badashobora kuzongera gukoresha gaze ngo bitewe nuko zidahwema gutwara ubuzima bw'abantu ndetse zikanonona ibitari bice ndumuri mu rwari turitse rwose kumanywa zo bari Ri turite gusa ari tuyitekeho n'umunamuna databuze turi mu rwara kuri butike ariko ngo bwize kuri zirimo gutirika sindi kintu kirimo ziturita sinakubwira ngo ni iki niki ubwo rero ko tubibona nta mu murabibona nkuko mu bibona ubu rero sinzi ko twabigenze barimo guca makara kandi ngo gaze ngo yihute ngo niwe uteka vuba ngo yihute ariko abantu benshi nibazi kuzitekaho rwose ariko kebwe ikintu cyaba cyiza no kwizi gaze badukorera indi pretemo izi gaze kuvuga ati ngo umuntu ngafata gaze ngashyire mu nzu ibi ni ibindi byica abaturage ariko mwadukorera ubuvugizi wende gaze kareba ukuntu wenda bagahendera indi pretemo bivuze ngo ntabwo uzongera guteka kuri gaze ngewe ndahira valesi popi ngende ko tuzi tatse nako nakubwiye iwanjye ifite gaze nita ko nyisora aho yanga abana inzabura umwana wange je nabyaye iyi gaze naguze 110 na fayite ndifite anga Naisora munza yango ngacana makanya ngacana n'imwe bikarangira. Urarahe ntago uzongera gukoresha. Kareka tujyana na murugo ntako nyisoro nareba bisore bireba. Ni plastique afite. Plastique amwe na yinda mashyiga. Eh yako nago nakonya kwikoresha. Kuko nange mvuye mu mugi ngiye nakamuhoza ariko ni nashya n'iki yanga mbona bimeze gukendaza ko batabara. Tatabare bakuntu ibintu bigenze. Gera mu hara munzu rebe. Eh kandi zatukombeye. Gose ubu ndi ukaze akambaga mwana ngo ngira hingo gaze ngira mwishi. Gose naguriye gaze ku cyo mwana. Gaze tugende kano kana tuzamukana tuge mu rugo nitwo nyisoro nareba nshaka nawe uyijyanira mu rugo kuko ibi ngibi ejo town ngo hahiye kwisaze ngo hisha ngo zisha abantu kakira ngo zisha abantu nyamirambo ngo hisha abantu hengo hisha abantu reka ibi nabyo amakara niyo ya mbere cyangwa tugacana inkwe imiterere y'uyu muhanda ni kimwe mu byakomye mu nkokora polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi ariko polisi yifashisha amazi yavomaga mu ibase ku bufatanye n'abaturage babasha guhosha iyi nkongi umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitega avuga ko bakigisha abaturage mu rwego rwo kubashishikariza gutura ku midugudu mu rwego rwo kuva mu manegeka kugira ngo banigishwe ibijyanye n'ikoreshwa rya gaze nka kimwe mu bizagabanya impfu za hato na hato ndetse n'impanuka ziterwa na gaze kimwe mu byo turimo dushishikariza abaturage bacu ni ugutura neza hari gahunda yo gutuza abaturage bacu ku mudugudu byatangiye hano muri Gitega turwana nuko ibi byago byose bishobora kujya bivuka abaturage batuye icyo gihe nibamara kugera mu midugudu inzira zizaba zarabonetse ku buryo n'ubutabazi bwajya bworoha ikindi wenda turimo dusaba cyane abaturage bacu ni ukugira ngo nibura buri rugo ugire ka kizimya moto gatoya gashobora kubatabara igihe cyose babahuye n'iki kibazo cy'inkongi kugira amakuru yibanze ku ikoreshwa rya gaze tugiye gusaba izi companies zose zicuruza amagaze yuko kubakiriya babo bashobora kubashakira nk'utudipuriya dutoya turiho amakuru y'ukuntu gaze zikoreshwa turaza no kugerageza uko turimo dukora ubukangurambaga ngo nibura buri muryango utunge gaze tugiye no gukora ubukangurambaga ku buryo hari amasomo hari amahugurwa y'ibanze yatangwa ku ikoreshwa rya gaze ibyo turaza kubikora aho tuvuze ko abaturage bagiye gusubira ku makara byo twasa nk'aho turimo dusubira inyuma kuko icyo twifuza nuko buri muryango wakoresha gaze muri rwa rwego rwo kugira ngo tugume tubungabunge ubuzima bwacu ndetse n'ibidukikije muri rusange ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu ibyatikiriye muri iyi nkongi byari bitaramenyekana harimo gukorwa ibarurwa ndetse no gushakisha uyu muryango waza kurambika umusaya BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.